umusore unkunda umusore ushoboye kunkunda pe akanyishyira tatuwaje akanyishyira tatuwaje izina ryanjye amake yasha Tatou umva byanshimisha pe ntabwo waryishyiraho iryiwe oya kuko njyewe ndi umubiri wanjye ugira allergy ubu nta kintu cyajyaho allergies nyine nta kintu cyajyaho sumwaje muda kureba filime cyane kenshi mba ni kuri Netflix cyangwa ndi kureba amakuru mashyashya twira ahantu nyine haba hahiye ndi kumva ibiganiro ya nimugoye nkajya studio amakuru mashyashya kigezweho munayahe amakuru mashyashya amakuru mashyashya maze iminsi mbona nuko ngo to you my guy I'm okay imes wambaye nkabashi ya mu banyeshuri aba scout scout ho eh ngo ni nkabashi yo ngiye ku bundi aba scout n'abaje bundi batandukanira he abaje harje saba mu badive ni umuryango w'idini asubira abaje abara ni umuryango association buriya nayo gusa ino ni association umuryango utegamiye kuri leta nabikoze almost 7 to 8 years wenda nuko byarangiye nkajya mu muziki bigasa nk'ibintu mvuyemo ho gatoya gusa nuko umuntu aba umusirikare iyo aritarinze abigumana ku mutima rero ntabwo ndi retired kuko twebwe hano ahari hose kuri iryo scout rero nishimiye ahubwo cyane kuba ino project yanjye ngiye kubasha kwikorana n'aba scout ni projet ni contribution nshaka gucira ku gihugu cyanjye kandi nkaba nyikora ntago ni expecting amafaranga nyabonye nakwishima gusa icyanshimisha cyane ni uko byakorwa nkabona bigenze neza nkuko nabyifuzaga rero oya nta mafaranga nayo umwana wanjye hano si babaye kuba babikubwiye ku mukobwa nkawe ni ikintu nakwita ko kidasanzwe ndetse ni ikintu abandi bakobwa batigeze bagira wenda bakora umuziki nk'uko ukora wowe ku giti cyawe wibwira ko bijye kuzagufasha iki wenda muri kariyeri yawe y'umuziki cyangwa se nko mu rubanda wenda rw'abagore wenda muri rusange wenda ushobora kwiteza imbere ikintu rebriya rero mba numva ngiye bizamfasha ni ko nagize amahirwe mba umuhanzi cyangwa se umuhanzikazi ngira amahirwe abantu barankunda baranyumva rero ikintu bigiye kumfasha ni ugukoresha iyo platform noneho ngira n'ikintu mumarira igihugu nk'urubyiruko indirimbo imaze ibyumweru bine hafi ukwezi isohotse yitwa tuyu ni indirimbo abantu bakiriye gute harya imaze ibyumweru bine ko byihuse nshaka iyindi ni indirimbo navuga njye gusohora nakunze cyane kuburyo utabyumva ni indirimbo yakiriwe neza gusa ikintangaza cyane nk'iyo ngiye muri dashboard yanjye nsanga umubare munini w'abantu bayumva bayireba ari atari abanyarwanda hazaho nowe umubare munini usanga ari abanyakenya kenya uganda rwanda tanzania rero biranshimisha niyo ndi byo muri dashboard yayo nyine kugira ndebe aho iri kugenda iri kumva iri kurebwa rero ni ibintu byanshimishije hanyuma vuba ndabatsamo ni biba bisobanuye ko ugomba no gushakisha wenda n'undi mu artiste wenda uri
abroad cyane kugira ngo wenda na audience yakomeze zamuke. Of course, yes, of course. Niyo mpamvu nivuga ngo ndabatsamo muri umirwa ni ukuvuga ngo bivuga ngo noneho tuzasanga zigeze Nigeria. We have to wenda tutari na Nigeria wenda byaba byiza cyane ariko uko byagenda kose ewan tugomba kwelevetinga gutera izindi ntambwe nini cyane. Ni indirimbo yatangiye umwaka wa 2024 mu kwezi kwa mbere bivuze ko yego hari ikintu kwa kangana mu kwa kabiri. Umuhanzikazi Aero Stage ubundi yatwaye igikombe ndetse ahamya neza ko ashobora kuba yagitwaye kubera ko yageze kuri stage yo mu Rwanda ndetse yanamwubakizina. Wowe biguha? Tyler. Biguha irihisho nkawe kugitya nk'umuntu maze kujya kuri stage zo muri arena. Ahamya neza ko? Ikintu cyamuhaye audience kugira ngo abere twaye neza cyangwa se kiriya gikombe ari uko yabanje kujya kuri stage yo mu Rwanda. Ntabwo yatubeshye biriya. Ariko wende arubwo usanga ariko yiyumva we. Ukira ndirimbo ngo niho he boostingiye cyane ndetse umuhanizi. Menye ari nawe performance bwa mbere right? Muri cyante ari fafibone. Ariko siko n'abanyarwanda bagiye kuri yo stage tutabonye mu rwa ni nanomi. Ba gute? Ine ya usufa kuba nyine yaje kuri stage ya BK Arena kandi nawe n'abanyarwanda. Avuga ko ari byo byamahaye amahirwe menshi. Uyu muntu abogire ari gukuntu yiyumva buriya nanjye ari gihe nshya nkavuga ati kino kintu gishobora kuba ari cyo cyamfunguriye imiryango rero buriya wasanga ariko nawe ababyumva. Ku bijyanye na collab ari collab zagiye zivugwa wagiye ukora n'aba Nigeria n'abandi bantu batandukanye kandi zitagiye projet zitagiye hanze ikibazo ni ikihe kugeza umunsi wa none? Zagiye zivugwa mana yanjye ntiye ubwoba simwera kandi ugiye kudutama. Wowe nshobora no kubatsamo n'umunyamerika. Gusa iyo ngiyo nabisobanuyeho kenshi yari collab na Timaya right? Timaya habaye ikibazo cy'ubushobozi kuko bari abantu nk'uko abantu benshi babizi cyangwa bamwe babibona bari si no kugora biri professional cyane kandi iyo professionalism yabo nyine ni izamo amafaranga menshi rero habaye ikibazo cy'ubushobozi naho ubundi ibintu byose twari twabikoze kandi ntabwo yakwemera guha uburenganzira bwo gushyira hanze indirimbo idafite amashusho rero icyatugoye ni ukubona ubushobozi bwo kujya iwabo shooting. Tumaze iminsi igereranywa rya The Ben na Bruce Melody Bwiza yo bavuze The Ben na Bruce Melody baguhitishemo gukora collab muri bagati y'abantu babiri wahitamo gukora nande? Cyane n'umwe. Nanu. Uwanje ntago arima aho ngaho. Wowe ninde? Wowe ninde mubarizwamo? Ni team B nyine yanjye Bwiza gusa. Eko amuje. Nanjye niyumvamo. Siko komeza ugumemo. None se ubu nyine bendera mu Rwanda. Artiste bose. Shako ari benshi rako. Ishanye benshi cyane gusa ubu ngubu ugezweho shanye. Ugezweho buri munsi agira nyine umuntu ugezweho mu kwanjye. Kivumbi ki. Ya. Akuzo gusa gusanga wenda ukunda na trap muri rusange. Hey bro. Shaka mifungo babe fike mifuka yawe chan uteganya kuzaririmba ho wenda uvuga ati reka nsore abantu wenda kugira ngo nabo bumve ko no kuri maga trap nabisho no bumve ko mbite no bumve ko ego nembe ko muri byo nibabwiye mutegereza byo nisho muzabyumva na collab yawe nanduzani mudanga bushaka Bushido is my favorite byabirenze Bwiza ni umu artiste ugaragara nk'udakomeza ubuzima uri kuri uri hambo ko buzima bukomeza hari ahada ko bukomeza ukaba utabukomeza sha nuse wabukomeza isika gukanyaga ntago iragusipizinga ntago ntumeka ubwo wapfa ngiragiza nyine ngi kunishira meme yaga ku giti cyanjye nubwo bitabyoroshye ariko bas bukira bugaki niki gituma nyine ujya kusatsa cyawe ni reba sha si bura seneje no gusenga no gukora nibyo ngibyo no kwa mushyigikira ureba ukuntu twicaye hano mwafashe umwanya wanyu ndi kubabwira byose ya no kuba nshigikiwe na abantu benshi media abanyarwanda ya biramfasha byose biranyohereza kugira ngo nkore ibintu byinshi kandi byiza kuko izi ndirimbo nyinshi ni ihe ndirimbo uvuga ati muzana ko zose nange mbanye mu ndingi sex toy kuko nyikunda ndayikunda si hari abantu bibaho oya wasaga yuko wasanga gusa ni story nyi usanga ziba ku bantu benshi nawe yakubayeho kabanze nyiririmbe numve ego
Okay, ni hafi birimbye mu mutwe. Gusa bira mu hafi aho ngaho. Ni story nyine ziba ziri related. Nyine nabitekereje ibyo bintu. Sari ukuntu ushaka kwica kwaga kuzika ikintu kibaho uzwe like ya wenda sinavuga ngo ninjye nayikuyeho aho naba mbese. Ese wemeza ko depression ibaho? Of course yes. Ngeze ari kubaho. Nuno nje nshaka nko kwigira nko mu kimwero nkagira imistana. Bihora bihinduka. Nyine depression birahindutse umukunzi se shaho se ndamufuta ahubwo mwandwanye muziko nta rurabone nawe. No nari mfite shaho se. Ego, shama kabaraga. Ucakirira urwa Saint Valentin kuko yarangiye witura uyunzanye. Bwinshi akubaza akabazo ubwo kamatsiko. Saint Valentin yabaye ejo hashize. Kuba umuhungu ashobora kuba yazana ururabyo akaruguhereza bigaragaza ko ari romantike kuri wowe. Shaba ari romantike. Niyo yaruca mu gihuru. Atajya no kurugura byonyine kugira icyo gitekerezo cyo kuvuga. Ejo kazarujugunya. Ego, rega abakobwa n'abantu bashimishwa n'utuntu duto. Rero sha ushaka no kutazana ururabo kazana kandi kantu nyine kerekana ko you appreciate her yeah sha birashimisha umusore nkunda umusore ushobora kunkunda pe akanyishyira tatouage akashyira tatouage izina ryanjye amake ya sha Tatou umva byanshimisha pe ntabwo waryishyiraho iryiwe oya kuko njyewe ndi umubiri wanjye ugira allergy ubu nta kintu cyajyaho allergies nyine nta kintu cyajyaho ndagusabye wakwishyira nk'iyo mama wawe oya nta Tatou nimwe yanjye ku mubiri kubera nyine icyo kibazo ariko wenda mbwiye ngo mushyire nko ku nzara wenda hano njye nandikaho ngo nimba yitwe rike nara ibyo nabikora ariko ku mubiri byangora ndabyuka kwa kabiri kwa gatatu kwa gatanu nkajya ku ishuri nkataha niwe ndi mfite studio nkajya nimugoroba ubwo kuwa mbere kuwa kane n'ama weekend ndabyuka nkanywa icyayi iyo gihari banshuze nka poa and so nkajya nkunda gukurira filime cyane kenshi mba ndi kuri Netflix cyangwa ndi kureba amakuru mashyashya Twitter ahantu nyine haba hahiye ndi kumva ibiganiro ya nimugoye nkajya studio amakuru mashya kigezweho mu nayo amakuru mashasha maze iminsi mbona nuko ngo mba nsige mbona ibintu byahiye kuri YouTube ya ngo imitwe yarasabye bya oya ntabwo ariyo njya mbona njyewe kakubwira buriya inkuru nkudakureba inkuru za nzovu yaka na sabo ngabo ku kinyamakuru cyitwa Expert aha na Dore Imbogo ibyo byo muri kubireba cyane reka tugushimire mfite umukunzi witwa Fred yanzanye n'ururabyo yaruzanye kandi ugiye kurunzanira na umukunzi wanjye reka twisereze wakoze kutuganiriza dusoza yibutse abantu iby'umushinga wa by'umwihariko wari kurangirije hano n'uyu muri by'umuryango na Scout Rwanda wo gutera ibiti biribwa mu ngo z'abaturage mu Rwanda hose dufite papasi yo gutera ibiti 200,000 muri uyu mwaka and mudufashe abantu badufashe babikunde badusupportinge nitujya mu karere k'iwanyu uzaze dutere ibiti tubeho neza imirire tugire imirire myiza tubone amafaranga kuko ateye igiti wenda kera kera nk'amaronji wanayagurisha wajya ugira yo kurya nayo kugurisha yatubeho neza mwakoze cyane namwe tuzaba turi gukontributinga ku mirire myiza bitewe n'uko cya giti cyeze cy'imbuto cyunganira ibyo kurya mu rugo kandi tuzaturi no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima dufite mu Rwanda rwacu tunabungabunga environment rero kubaje nyuma nicyo nari nsabiyeho kugira ngo tubahereze nk'iyo debrief turatangiye buri muntu wese na ambasaderi wacu muri iki gikorwa ntabwo ibiti 200,000 twabyiterana ntabwo ibiti 200,000 twabyibonana ahubwo buri muntu wese ahaguruke dukorane nanashimira itangazamakuru ryose ryaje
hari nuri ya mugabo yitwa Gutamani Guta no umuyobozi wawe nije yitwa Nufashwa yafashe nubwo babona baragufasha ariko nawe wafashe biri no muri cya gisubizo cyo kuba turi gufasha igihugu kidufasha kugira ngo ibidukikije birambe bisugire ntekereza ko nawe azaba involved muri iyi gahunda kugira ngo na ya gahunda yiwe nawe tukomeze duteranire ndetse na buri muntu wese aratumiwe rwose mu kugira ngo iyi gahunda tuzayigereho kandi neza ku buryo tuzongera twicara hano tubabwira tuti twateye ibiti 200,000 bibaye byiza twarenzaho 200,000 wenda bikaba ibiti biribwa kandi bizakomeza kwitabwa apana bya biti gusa ngo twagiye ku musozi twateye ibiti 200,000 tuzagenda tubabwira amaactivite tuzakora no buryo tuzagerageza kubungabunga uyu mushinga ku buryo tuzagira resultat final turi gusura noneho bya biti twateye tukabereka turi bari kujya ku isoko ku buryo izaba ikintu koko kigera kuri za ntego twiyemeje so murakoze imana ibaho umugisha